Mwiriwe. Yego. Niki ni? Wari waragiye he? Muri Amerika. Yari amaze nk'ibyumweru 2 none. Muri business? Ngese wazajyanye muri Amerika? Nzareba ukuntu tubipanga. Ubuse ngo papa wazabyemera ko tujyana muri Amerika? Papa se ko ari umusaza, nawe ko yayakuyemo, nawe ibyo ndi kunyuramo ko yabinyuzemo. Ubu ngubu imitungo yose ni iwanjye, ni iyawe. Kabisa. Mfite amamodoka, inka zose ndapakiye. Ahubwo uzaze nkujyane no mu rugo rega, njye kureba papa na mama, nkwereke ababyeyi. Nanjye nzabakwereka. Ariko uzajyane muri Amerika numve ukuntu bimera kujyayo. Tuzapfa kureba nyine umunsi nzakujyanayo. Ese uzajyane muri za modoka zawe cyangwa ufite n'indege? N'indege zose ndazifite, mfite indege zigeze muri enye aho. Ubwo reka dutegure ubukwe igihe buzabera. Buzabere muri Amerika. Nanjye n'ababyeyi banjye bagiye kuba niho baba. Uba wagiye kubasura? Nese ubwo izo business zo zikora? Business se ko njye mba ndi mu biro byanjye ndi kwandikira abakozi. Uko nguko. Ubwo reka dutegure ubukwe ukuntu buzagenda, tunafate n'umunsi tuzaganiriraho turi kumwe n'ababyeyi. Tubatumire. Tubatumire. Uzabatumire muri Koreya y'Amajyepfo. Neza se ufite indege? Ndazifite, hose tuzahajya. Hose. Ubwo vuga umunsi n'itariki, ngenda umva twabyihutisha rwose. Nyine nawe uri kwihuta cyane. Ariko nta kibazo. Nibyo. Urumva se byaba ku itariki zingahe? Wenda nka 25 z'ukwa mbere. 2024? Eh. Nta kibazo. Ubwo Ndaza kubwira mu rugo, nawe ubwire iwanyu, ubwire papa we ave muri Amerika aze mu Rwanda, aze mu Rwanda duhurire mu Rwanda, tujye muri Koreya y'Amajyepfo ariho tubipangire. Narebe reka nkusige hano, nanjye nigendere. Tujye muri business. Bari no kumpamagara, abakozi bambuze. Nuko. Ariko chéri, nawe ubusa nibwo ukibimenya. Kubera se iki? Kabisa, naratomboye kabisa. Uraje wirya imyotsi. Ntabwo ari ukwirya imyotsi, ibyo mvuga ni ukuri. Yego, ariko nta n'indi bijyanye. N'ibirimo neza, nta kibazo. Nta kibazo pe. Ese ubu ntabwo unciye inyuma ra? Ko nta nzaguca imbere, ntabwo nzaguca inyuma. Kabisa ufite imvugo nziza. Cyane reka, ndi uwa mbere. Rwose ndi Ko kubona. ku isi ndi uwa mbere nkane ku byako chéri. Reka genda. Ese ni wowe urankomye kabisa. Yego. Nahuye Urakometse noneho. Nahuye n'abakobwa benshi, ariko wowe urankomye. Kumbe wahuye na benshi. Ni benshi ariko Oya, oya. uzi ko uri indaya? Oya, ntabwo ndi indaya, ntabwo ndi indaya. Abaza bose bajyaga bambeshya, kereka wowe niba uje muri aho ngaho. Ntabwo ngiye nkubeshya pe. Ni ibyo ngibyo, ariko ndumva nta bindi. Ariko nawe ndabona umucongo ari ruzungu. Umva, umwe bavuze. N'utwanwa uba waduconze, wadusongotse. Bazita suna. Ni suna komanda, hano biba byoroshye. Rero ndumva ibintu bihuje, sibyo? Ndumva nanjye nagenda. Nta kibazo nyine. Ndumva twategura ukuntu twazabana njye nawe. Mana yanjye! Uri sérieux? Ndi sérieux. Tukabana? Tukabana njye nawe. Mana nyagasani. Ryari se ahubwo chéri? Nyine tubitegure njye nawe uyu munsi. Okay, noneho ntacyo, reka tugire dupange umunsi tuzahure, tubiganire neza, tubipange. Ariko mba mbona tuzagira urugo rwiza sha. Umva, uburyo babandi bazajya baba. Ariko uzajya unanyoza n'uturenge. Umva, kukoza gusa se? Umva, ntarebe rwose. Unanterure. Rwose. Yego, ku Mana yanjye. Tujye dukina mu nzu, abantu bose, abantu bakiri mu rubavu ukuntu baba bari gukina. Njya mbibona nyine muri filime. Ibyo bita uduhinda. Mbibona nyine muri filime z'Abahinde. Yes. Ibyo bita nyine agahinde, tuzajya tugakina nabi. Okay, ntacyo nyine, reka tubipange muri weekend, tuzarebe nyine ahantu duhurira, twicare tunywe n'agafanta, tubiganireho neza, tubipange. Okay, nta kibazo. Nta kintu. Nta kibazo. Dani, urambona ariko ngo uratwite, niyo mpamvu uhorana ibi bipira? Wapi mama, wasanga uriya muganga. Ngo uratwite Jami, ngo uratwite. Ninde waguteye inda? Ninde waguteye inda? Ndayikuramo Jami, ndakwica, ndayikuramo. Ninde waguteye inda? Ninde waguteye iyo nda? Mwohereza ku ishuri, warangiza ukajya kwirirwa ujya kutwita ibiki? Ndayikuramo, ariko ntago uzayimbyara. Tugende mu rugo, tugende. Nta soni reka, nta soni reka, uragenda n'ubu gutya nibwo butuma birirwa bagutera inda. Hagarara hano, hagarara hano. Nta wa mukobwa we, ntabwo uri bunkire uyu munsi, uri kunyumva? Reba hano, iyi nda ndayipfumbaza, ndayikuramo, uri kunyumva? Urambwira umuntu wayiguteye ko kareba. Ndakubwiye ngo iyi nda nutayi unumubyara uramurya. Urabona ko ngewe umva. Umuntu muzima asa ry'umwana. Uramurya kubera ko ibintu byose ni wowe ubyiteye. Uratwite, uratwite, nta soni. Wasanga uriya Ese ninde muganga abyimye. Ninde waguteye iyo nda? Ntubyizere. Ninde waguteye iyo nda? Wa mwana we, ko wanze ukambabaza, ninde waguteye inda? Ninde waguteye iyi nda? Eh, ntabwo ari wowe mbaza, ntabwo ari wowe. Ntabwo ari wowe ubundi mbaza, ubundi wowe ntabwo ari wowe. Iyi nda ndayikuramo, ntabwo ari wowe ubundi mbaza. Eh, iyi nda ninde wayiguteye? Njye Twinjire ntabwo mu nzu. mwite. Twinjire mu nzu, ndayigukuriramo. Tugende, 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 ndayigukuriramo. Njye ntabwo mwite mama, ahubwo uriya muganga ashobora kuba mpimye nabi. Mana yanjye, Mana yanjye, abakobwa bakowe none we mukobwa arananiye. Yesu, ndasebye ku musozi, mbaye akabarori. Eh, ngo uratwite Jami, ku myaka yawe? Njye ntabwo mwite, uriya muganga ashobora kuba mpimye nabi. Mbese ubu Nakubwiye ko ngubu nyikuramo. ndebye urimo urabona. Ndayikuramo, ndayikuramo, ntabwo ibintu nabyihanganira. Jami, urambabaje, urambabaje, ndakwica. Sinzi ikintu, ndumva nawe uzi icyo ngukorera. Pfu, Mana yanjye, uratwite, uratinyuka ugatwita, uratinyuka ugatinyuka ku myaka ufite. Amafaranga ntirwa nishyura y'ishuri mba nagutumye kujya gutwita. Waburetse, ariko ndaje mpangane nawe, ndaje mpangane nawe, uzicuza impamvu wakoze ibi bintu.